Obedi, wangore portrait mwana. Yeah. Umeze gute se? Ni fresh. Eh portrait rero buriya. Kuzimanika hano ndiho hano eh manikaho ibindi bintu ariko nge se nakwimanika naba nikinye ntago byaba ari sawa cyane. Anyway, amakuru yawe ni meza. Umeze neza? Nakubonye kuri Instagram ndanje ndavuga ngo uzaze tuganire kugira ngo wenda ndebe ibintu ukora mfitemo ama pictures atandukanye wagiye ukorera abartiste batandukanye ndavuga abahanzi kubera ko nawe uri umu artiste. Uyu munsi urugendo rwawe muri art ni urugendo rumeze gutereka dutangira aho ngaho bro. Ikaze muri vasa murakoze cyane umeze neza ariko ri nervous byatari uzamura mijwi direct ataza gukubita umuntu eh naribi umeze neza naribi biracamo home biragenda home imeze fresh kabisa ufite ababyeyi bose bombi bishimira career yawe si uyu munsi cyangwa bari kuvuga ati komeza ugerageze turebe ya barabyishimira baranan supporting mu buryo bwose bashoboye kugira ngo bive kuri step imwe bijye ku yindi. Okay, harabakoze umwuga w'ubugeni barimo muri famiye nta numwe ni wowe wavuyemo abandi bakora ibice ugereranyije nta n'izindi itara eh kagenda ni ngiye gusa muri famiye ufite tara. Okay, wow, nice. Niba bagushyigikira ni byiza. Noneho reka twinjire muri kariyeri yawe. Wabitangiye ryari byaje gute muri famiye kuva muri umwe uvuga ngo ugomba gukora ubugeni? Ubundi ati ni tara yanjye navukanye nabitangiye mfite nk'imyaka 4 niga muri nasari. Okay. Ugenda bizamuka muri primary ni njyashanyaga ku kibaho mwari bintu shusha ugenda bizamuka noneho bigeze muri 2020 nibwo naje kujya kubyihuguramo. Okay. Mwari artiste witwa Shalom niwe wanyigishije nago nigeze njya kunyundo. Okay. Aramugura bigenda bizamuka ndabimenya ubu ngubu nishimira ko maze kugera ahantu hakomeye hari intambwe maze gutera nago bimeze nka mbere. Shalom mwaweye gute? Shalome ni twara yarananssupportinze urebye ikintu twahuye yabonaga ibishanyo byanjye sasa ndamwijya ndamubwira ati bro nshaka ko wamugura iwa naramfasha ni yangora kabisa arambwira ati buri munsi ahubwo ugiza kuko yabonaga nanjye mfite ubushake iwa n'umuhungu arabinkorera nahari imana mu mugisha kabisa. Rimwe na rimwe hari igihe umuntu akwigisha wenda kubwira ngo ibi bintu ndabona ari ibyawe cyangwa ndabona wenda ari ukugerageza reka turebe ikizavamo. Muri kwiga yakubwiraga ko ufite ubuhe buhanga cyangwa umwihariko wawe ari uwuhe? Nanjye ntago tugitangira kwiga ntago nabikoraga fresh ariko ubwo yarambwiraga ati umuhate ugira niwo uzatuma ubimenya tu hard working. Okay. Rimwe na rimwe nje hari comments ngenda nakira kubera muhura n'abantu batandukanye kandi bafite talents. Ariko usanga rimwe na rimwe n'abantu badukurikiye barabize bashobora kubivuga gutya wenda nk'ibyo ngiye kukubwira nawe akumva ko ari byo. Abantu bashushanya abantu bari muri art cyane baba bari shy ntago bakunda kuvuga ibintu byinshi ashobora no kuba afite ibitekerezo byinshi ariko akabareba agaseka mu mutima kicecekera tu nibyo kubera iki abantu bari muri art badakunda kuvuga ibintu byinshi? Anjye numva ikibitera kuko ubundi art yakenshi ni ugutekereza mbere ubundi bihera mu mutwe urabanza ukabitekereza ushobora no kumara mbere y'uko ukora tablo ushobora kuyitekereza mu kwezi cyangwa umwaka urumva kubera gutereza cyane ibihangano iki bituma nyine uba bored ukuntu mu magambo to bigatuma nyine wituriza ukareba abandi bari kuvuga katunyuza n'ijisho kuko ubundi babyita ubuhanzi imbera jisho ubuhanzi imbera kuvuga sinangombwa ubundi. Wow, nice. Wowe ibyo ukora ubikora mu buhe buryo cyangwa se igice wubarizwamo ni ikiye muri art? Ndi umu visual artist. Okay. Yangora ama portrait ibihangano byabo abstract n'aya matabla bazimije nuko ubu ngubu narindi tayari ari kubutanzabizana. Oya nta kibazo nanjye no mu mafoto ndabifite. So reka ninjire ku bahanzi. Uhitamo gute abahanzi uri buze gukoresha? Uhitamo gute abahanzi wenda uvuga ati ngiye gukora ko nabonye nagiye mbona amafoto nagiye mbona nka Ish Kevin hari n'andi wakoze na Cash niba ntibeshye. Uhitamo gute kugira ngo ukore abahanzi? Iyi portrait bayirekeremo hano gato yisubiza inyuma direct my brother ya Nadia Umutoni. Wayikoze igihe kingana gute? Nayikoze ndikasuka umuntu dukorana cyane Nadia kabisa shout out. Nayikoze amasaha atatu ukoresha ni crayon ukoresha crayon ubundi njye natabwo njya nkora umunsi wose. Okay, biba ari mu masaha atatu. Mwari mwahura nawe
Nago turahura. Wa ingi wayibonye hehe kugira ngo ishushanye. Wayikuye kuri Instagram uyi. Wayikuye kuri Instagram. Kuri account. Wow, urangije urayifushanya. So, right now ufite amahirwe yuko nyine azayakira yarangiza ndabiza bafite n'amafaranga hari akana kugeneraho makeya nta wamenye sibyo se. Niko bimeze. Yeah, no munyamakuru ufata gute no munyamakuru wowe ubona afite wowe buhanga kuri wowe bitewe nuko ana mushushanyije ari impamvu. Umuntu umunyamakuru nishimira. Mu biganiro bye akora ubona ko arukuntu nyina abyoorganiza neza fresh kabisa. Nice. Wenda reka turebe n'andi mafoto ariho nurangiza urambwira uhitamo gute umuntu uri buze gushushanya niki gituma uvuga ati reka ngerageze uyu muntu cyangwa ni gahunda cyangwa se ni deal baguha ukavuga ati reka ngushushanye. Akenshi hari ibiba biri deal ariko nk'abahanzi nagiye nshushanya abari umuhanzi nkunda. Okay. Yeah. Bavuga uti kanzamuhe gift. Okay. Mwereke ko mukunda kabisa. Zahi iyi foto bagirekereho gatoya reka banzu yimbwireho gatoya. Iyo ubonye umuntu yakoze foto nkiri yakubera ko ntago ari foto yawe. Iyo umuntu yakoze foto nkiri yakuri wowe. Ubona bafite ubuhe buhanga ugendeye ku byo ukora cyangwa ku buhanga bwawe. Ya ni umwe artiste nkunda cyane ajya nanye inspira yitwa Sezerano. Okay. Ria ni Rosalia Gicanda ni byerekana umuco nyarwanda kubera ko mu muri generation ari abantu benshi baba batazi ku byigihe cy'abami. So rero iya portrait cyane cyane ku rubyiruko baba bagomba nyine kugira ikibereka ikibergisha umuco uburyo bategaga urugori n'imishanana bambaraga byose. Ubona Sezerano afite ubuhe buhanga mu gushushanya ugende nawe kubwo wenda ufite cyangwa niba wenda akwinspira cyangwa se hari icyo umureberaho bivuze ko hari icyo afite wenda nawe wifuza kugenda usatira cyangwa ukanakirenga. Ubona Sezerano afite ubuhe buhanga muri art ye mu gushushanya kwe cyangwa se mu bugeni bwe. Sezerano ni umuhanga cyane ujya ashushanya muri yaba amaportrait n'ibindi ubona ko nyine afitemo experience kuko amaze imyaka myinshi abikora. N'uburyo avanga amarangi iwana ibona ko harimo ubuhanga kabisa. Buri kintu cyose kiba gifite ubusobanuro. Okay. So reka twinjire kuri Ish sasa. Ish ni umuhanzi ukunda mu buhe buryo mbere y'uko tugera muri art yawe no kumushushanya. Ish Kevin ari mu baraperi beza dufite hano mu Rwanda. Nkunda Froze, uburyo imyandikire, performance byose kabisa afite na sound nziza cyane. Ukora portrait ye wayikoze ugambiriye iki wayikoze wumva ushaka iki? Yari amaze gusohora indirimbo yitwa Amakosi. Iyo ndirimbo irangomye fo ndavuga uti kanzamukorere kano kantu nanjye mushimire tu. Mwarahuye? Twarahuye ndimo. Okay. Yakubwiye ngo iki? Yarishimye byatari kabisa no kuba naramenyana na Ish Kevin nabyo nyine biranshimisha tu. Ugenda nansapotinga mu buryo butari bumwe. Okay. Abandi artiste wakoze nabahe ndavuga ubwo abahanzi baririmba. Izindi nazikoze mbere ntarabyiga tu. Okay. Ntago zimeze neza. Ntago zimeze neza urashaka kuzazisubiramo? Nshaka kuzabisubiramo ubu ngubu namaze kubimenya. Okay. Uyu munsi wize ikintu ubona ari cyo cyahindutse ku byo wamaze kwiga gutandukanye n'ibyo wakoraga mbere? Ni byinshi. Nizi maze kwiga ibintu byinshi muri art. Urabona nk'iyi portrait nayikoze amasaha abiri. Okay. Ya rumva no kuvanga amarangi n'amayide byose kuko ari nk'ukuntu nyine umuntu atabizi apfa gushushanya ifoto gutyo ariko ubu ngubu uyikora nyine buri n'akantu kose ushyizeho gafite icyo ubusobanuro gafite meaning ku buryo ibyo nibyo bintu nyine bikuzamura ku rundi rwego. Okay. Ubona igihe watangiye no kugeza uyu munsi wenda turi kumwe mu kiganiro ubona ari iki Obed amaze guhindukaho muri art ye? Muri art. Art kabisa. Ubundi nanjye ndi art. Okay. Yeah. Art kuko natangiye art mfite imyaka ine. Niga muri nasari. Urumva kuva icyo gihe kugeza na n'ubu abantu benshi banzi yo gushushanya nyine. Hari naho ngera nyine bikantambuza tu. Ugati uri umwe artiste. Ni umwe artiste wacu wikomeza. Twara kubonye none ubu nciye nano kuri RBA. Nzajya namuka avuga ati uriya ni wa mupiti. Ni wa wundi, ni wa Obed. Right. Ubona uyu munsi tumaze gutera imbere muri art mu bugeni ku bakiri batoya bari kwinjira muri iyi industry. Ubona biri gutanga icyihe cyizere ugendeye ku bari kwinjiramo cyangwa se ugendeye no kuri bo. Ubu ngubu bimeze fresh kuko
nganje ndimo ndabyiruka nago nabonaga ba artiste benshi no kumubona yabaga ari umwe ari bake cyane ariko ubu ngubu ni benshi ibikoresho kubibona byabaga bigoranye ariko nyine ubwo ba artiste babaye benshi n'ibikoresho biraboneka n'ikigo cyo kunyundo nacyo kirasohora abanyeshuri benshi kandi bari so talented kabisa. We ntabwo wagiye kunyundo kubera ko wigishijwe n'umuvandimwe. Uyu munsi uracyatekereza ko wajyayo cyangwa ubona wenda hari ibyo umaze kubona bishobora kugufasha kugira ngo ukomeze utere imbere? Kubera ko nyiri kumwe n'umuvandimwe n'ubu aracyangayidinga n'ubu ndakiga so rero mu gihe tukiri kumwe numva ko nzagera no ku bindi birenze. Ntabwo najyayo. Okay, nice. Nago wajyayo. Ubona wenda imbogamizi abari kubyinjiramo bakiri batoya bahora nazo n'izihe? Mbonge ni nk'amahirwe nagize tu kubera ko Sharomi yanyigishije neza byatari. So kubona umuntu ubiguhuguramo no kubyumvisha ababyeyi no kubyumvisha ababyeyi bihabigoye ariko njyewe ababyeyi ntabwo babyumva nyine bihabigoye kubiyumvisha ariko njyewe nagize amahirwe nyine ababyeyi banjye barasirimutse urababyira nyine bakumva kandi nabo bakunda art. Ubona rimwe na rimwe atari wenda ababyeyi tubagora kubera wenda comments babona kuri art cyangwa se wenda bakabona na comportement rimwe na rimwe ku bantu batandukanye undi yarangiza akavuga ati umwana wanjye najya muri biriya ashobora nawe kugira comportement zitameze neza. Nabyo birashoboka kuko nyine ubundi umubyeyi ntago yaburi impungenge tu ntago yaburi impungenge buri gihe tu umwana wanjye biriya binarimo iki hari ahantu nyine azagera usanga agiye mu ngeso mbi bitewe n'uko nyine ari kugenda azamuka cyane atera imbere. Ni impungenge ntago zabura ariko natwe nyine tuba tugomba kwitwara neza bakaba proud yacu bavuga ati biriya bintu nk'ubu ngubu nkanjye ndamutse nyine nitwaye neza ndi umu artiste wa mubyeyi ufite umwana ukiri hasi uvuga ati uyu mwana wanjye mutoye uvuga ati azamere nka Obed bya bindi byo gushushanya byagendana n'ingeso zawe noneho ugasanga nyine bitanze image nziza muri society. Ariko iyo ukoze amabara ntavuga ati ntuzamere nk'uri ati buriya ba artiste bose ntuzamere nka kiri ahubwo nyine umukobwa bumwe agatukisha bose. Of course. Nice. Dreams zawe ni izihe muri art? Inzozi zawe ufite ni izihe? Inzozi zanjye numva ko mu myaka nk'itatu iri imbere naba mfite galeri yanjye hano muri Kigali harimo ama artwork nkajya nkora noneho painting z'umuco nyarwanda ku buryo najya nzi expose no hanze nyine bikarepresentinga ibintu bya hano iwacu mu Rwanda. Umuco nyarwanda ufata gute kubera iki wumva ko ugomba guha umwanya cyangwa se uruhare runini ku muco nyarwanda? Ubundi baravuga ngo agahugu katagira umuco karacika so rero umuco wacu nanjye numva ko nagomba kugira uruhare rwanjye cyane cyane kubyumvisha urubyiruko kuko urubyiruko akenshi ntago ruba rubizi cyane kuba nanjye nagira uruhare rwanjye nkabibumvisha ku muco numva ko byazatugeza ahantu heza. Uyu munsi ibyo ukora ubishyira hehe kubera ko umbwiye ngo ugize amahirwe cyangwa no muri plan ufite no kugira galeri yawe umuntu ahita yibaza udukurikiye muri aka kanya ati ibyo ukora uyu munsi wenda ubishyira hehe? Ubungubu ndacyari muri iyo studio kwa Shalom yitwa Shalom Epic Studio. Niho ama art yanjye menshi aba ari. Wavuze ngo kugira galeri i Kigali ntago uturuka i Kigali? Niho navukiye. Niho wavukiye? Narangiza ngo hano mu mugi hano mu ntara. Nice. Byiza cyane. Nge ndumva igitekerezo ufite ni cyiza ariko nanone wish yawe cyangwa se nicyo wasaba abantu rimwe na rimwe buriya hari ibyo dukora tukabisaba abantu kugira ngo bigende neza nicyo wasaba umuntu wakuri iki kiganiro twagiranye nicyo wasaba umuntu wese ukuzi cyangwa se unagushyigikira umunsi ku wundi duhere kuri Shalom warakoze gufasha umuvandimwe ukomeze umufashe bigende neza. Byahera mu bigendanye n'uburezi bakajya bashyiramo ibintu byo gushushanya mu mashuri kwa kundi umwana azamuka muri primary mu bintu bya art nyine bakagerageza kubishyiramo mu bintu by'imyidagaduro cyane ko birafasha hakaba na competition nyinshi kuko competition nyine iyo uzigiyemo ugahura n'abandi ubona bakurenzeho nyine nawe ukuramo inyigisho nyinshi no guhatana buriya iyo muri guhatana nyine uvuga ati ndushe runaka ariko nkuko si kimwe nuko wabikora uri wenyine kuko huriramo n'abandi bantu benshi
icyo bikakuzamura. Okay. Shalom Epic baba bakorera he? Kuri hani Nyamirambo. Inyamirambo agana he? Eh niwa ihano kubisima. Kubisima. Shalom Epic kubisima. Shalom Epic. Ntago hari kuza ariko ndikumva agiye kuza. Shalom Epic kubisima. Anyway, courage bro. Courage man ikomeze guteza imbere.